Binyuze mu nama yagu y'umuryango wa RPF Inkotanyi yemeje ko Perezida Paul Kagame ari uzahagarariye umuryango matora y'umukuru w'igihugu azabatariki 15 Nyakanga 2024 akaba yatowe ku majwi 99% n'igice kimwe ku ijana. Mu ijambo umukuru w'igihugu yagejeje ku bari bitabiriye iyi nama yashimiye abanyamuryango bongeye kumugira icyizere anababwira umwihariko igihugu cy'u Rwanda gifite ari nawo cyubakiyeho. Ikindi mbashimira ni icyizere muhora mungirira cyangwa mukomeza kungirira. Ndi bushingire kuri icyo ngira ibindi mvuga. Ariko mbere yuko mbigeraho kambanze mvuge ko igihugu cyacu uko kingana, uko giteye, uko kimeze, uko ariko kose bihereye ku mwihariko w'imiterere bifite icyo bidusaba gishobora kuba gitandukanye n'icyo abandi bantu b'ibindi bihugu basabwa. Ibyacu n'umwihariko. N'umwihariko ushingira ku mateka, ushingira ku rwego tugezeho rw'amajyambere. Umwihariko ushingira no ku muco wacu. Umwihariko ushingira kuri byinshi abantu batakwirengagiza iteka bahora bagomba kwibuka mu byo dukora ibyo ari byo byose. Umukuru w'igihugu yasabye abayobozi kujya batekereza mbere y'uko bavuga cyangwa bakora, anageranye umuyobozi nk'icyuma cy'imodoka cya Monteseri mu rwego rwo kugaragaza imyitwarire ikwiriye kumuranga irimo kwihangana guhagije. Akamwereke buri munsi tubyirirwamo no mu zindi nama nk'izo duhurira tukavuga byinshi. Ndacyabona ari ikintu kandi ni ibintu biba byoroshye, niyo umuntu abivuga wumva byoroshye, ariko sinzi impamvu bigaruka bikagorana. Ndacyabona abantu muri twe bavuga bakora ibintu bagatekereza nyuma. Ubundi uko ibintu bigenda mu buryo bworoshye, uratekereza noneho ugakora cyangwa ukavuga ibyo ushaka kuvuga. Ariko byinshi mbona abantu barakora baravuga, hanyuma ukabona bibutse ko bagomba gutekereza. Ibyo bifite niho haturuka ikibazo kinini gikomeye duhora duhura nacyo. Ntugakore, ntukavuge utabanje gutekereza. Icyo gihe biduha kwirinda ibintu bimwe bitari ngombwa cyangwa se ibintu bidutera ibibazo cyangwa se turabigabanya nibura. Nigeze kubabwira ibintu imodoka igera ibyo bita shock absorber. Murabizi icyo bivuze, biri straightforward, birumvikana. Kugira ngo weight, uburemere bw'imodoka iyo buhonda biterwa n'umuhanda
irashoka buzoba itumye ubwo buremere uko bugenda bwihonda nyine buba buzobje in the mechanics of things nibyangiza imodoka aho ngaho iyo uri umuyobozi uba wemeye kuba shoka buzoba ibyo byose biraza bikagukubitaho ukabyemera bikarangirira kuri wowe ntibikubite ku bandi abyumva ni bangahe biteguye kuba shoka buzoba ziseka kandi ntabwo bishaka imbaraga n'uburemere by'igitangaza bishaka mu mutwe ugomba kuba mu mutwe witeguye it's a mindset it's a psychological it's a mentality issue must be prepared umutwa hagomba kuba hiteguye kuvuga ngo ndahangana n'iki kibazo kwa gatandatu tariki 9 Werurwe nibwo Perezida Kagame yemejwe n'inama nkuru idasanzwe y'umuryango FPR Inkotanyi nk'umukandida uzahagarara uyu muryango mu matora y'umukuru w'igihugu ndetse hagaragazwa n'abantu 70 bazawuhagararira mu matora y'abadepite ateganyijwe kuzabera rimwe n'ay'umukuru w'igihugu Perezida Paul Kagame atowe nyuma y'uko hari hashize igihe kigera ku byumweru bibiri amatora yo gushaka umukandida uzahagarira uyu muryango atangirijwe ku rwego rw'umudugudu hato abakandida babiri bazamutse mu kagari hatorwamo umwe bakomeza mu rwego rw'umurenge akarendetse n'urwego rw'intara ni inama yitabiriwe n'abagera ku 2000 yagaragarijwemo ibyagezweho mu mihigo y'uyu muryango mu mwaka w'2017-2024 ndetse n'ibiteganyijwe gukorwa muri 2024-2029 Bimwe mu byagezweho birimo nko kuba mu mwaka w'2019 ubukungu bw'igihugu cy'u Rwanda bwarazamutse bukagera ku 9.5% bukaza gukomwa mu nkokora n'icyorezo cya COVID-19 muri iyo myaka 7 ishize kandi hubatswe imidugudu y'icyitegezo 87 ingo zirenga miliyoni 1,600,000 zihabwa amashanyarazi naho mu mwaka ushize w'2023 amabuye y'agaciro yinjije arenga miliyari 1,200,000 z'amafaranga y'u Rwanda nyine yakivuga ngo ntagashobora kuba yakongera ntabwo twari kubyakira neza mu mpamvu z'uko perezida arashoboye ni ibintu yadukoreye abantu benshi baba babara sinzi ko undi wayajyaho yabasha gukora nk'ibyo perezida yadukoreye hanyuma iyo aza kubyanga byari gusa nk'aho bibayemo ikibazo mu kuntu kubera ko aracyafite potential aracyafite ubushobozi cyangwa se ikaba rewe nawe yagerageza kuba yatuyobora nka Kagame ariko nyine byasaba ko babanza kubanza kumuhereza umuntu nyine perezida akabanza kugenda amuhereza umuntu ku buryo nyine nawe icyo gihe cyazagera hari ibyo nyine amaze kugenda amenya n'umuntu kubyo afite kuba yavuze yuko hari abandi bashobora kuba babikora bakabikora neza bakabasha kuba bayobora kino gihugu yego barahari byashoboka nyuma ya Kagame navuga wenda James Kabarebe mbona yabikora neza mu gihe runaka avuga ati njyewe ndeguye cyangwa se ntabwo nshakongera kwiyamamaza kuba yabyemeye nyine hamwe ubushake bw'imana ni ubuzima uzatangwa n'imana harimo ukuboko kw'imana kuba agishaka kuyobora u Rwanda no mu gihe yavuga ati inshingano ndazirikiye ntamye ntashidikanya ko yaba hari pe yaba hari kubera imana yaduha undi nubwo nabyemeye kandi ntabwo mfite aho nabihungira ariko sinshaka ngo rimwe nzabatungure mbabwire ngo urabizi ntabwo byakomeza gutya kandi ntimuzategereze uwo nzabaha muzamwishakemo iby'uko nagira icyo mbivugaho nkavuga ngo ariko uyu muntu kubanza mwarebye nabi
cyangwa aba bantu birashoboka kuko igihe icyo ari cyo cyose naba ngifite umwuka ntabwo byancika ntabwo byancika kubabwira ngo iri ni ikosa ni kamere naho naho ngira kamere yanjye nanjye icyo gihe nzababwira na ibimukoze mukoze ishyano kandi zizabagaruka kandi kenshi niko byaba ariko ntibigomba kurinda bigeraho ariko ngenda ndashaka bo muri za 33 20 yegera 35 49 byajahariya ubwo biri ku kuri wa wunduka bakabaho ngaho no baracyafite mu bundi haracyarimo umusa haracyarimo haracyarimo akantu ashatse yagerageje cyo kwiyuburura ka ariko biterwa n'ubushake byose arugera aho ngaho aho kugira ngo yishakemo izindi mbaraga nshya ahubwo akavanamo kwiheba akabona ko ibyo byarangiye ntimukihebe ntimukihebe mugimo mujye haramo haramwishakamo ikizima ikizima ugira icyo usigira abawe usigira igihugu usigira